Ndi papa Sava. Nabundi abandi bafite amacupa mwa ngaho ntihagire disa ntimumena ayo macupa ariko none zana ninga ariko iri zuba naryo iri zuba murumva atari iry'akavurubura tugire urese urabona atari imvura iri zuba ni iry'imvura rwose ariko twajya no kwitegura umunsi w'ejo ariko rero twajya kwitegura twagira nubwo wenda bari bugire hari abagomba gusigara hano hari abagomba gusigara hano hari se twashyizemo ikibazo gihari ni ikirere none se ikirere twagikoraho iki nyine ikirere se ikirere cyo ni ikirere nyine bagenda kwivura ntabwo uvuga none se imvura se ko ntawayitangira ariko ariko muri kiriya cyo kuyitaturutse ntabona urabona ko hari hakeye ariko utagize icyo abona hari n'agashira se harya basaba bariya baba bo mu burasirazuba bo harya ngo bavuze ko ngo bazagera ino harya barahagera nimugoroba ejo barararina barararina niho nayo ifitiye impungenge abo mu bufundi bari mu nzira bashobora kuba bageze za Ruyenzi babishinze fufu niwe uzabikurikira ngiye kubasuhuza kandi mubwira ngo mukomeze mukomere munihangane isi dutuyemo twese turi abashyitsi nk'uko uyu nguyu yagiye nawe ejo wagenda ejo bundi nanjye nkagenda cyangwa nkagenda ejo ukagenda ejo bundi nta muntu n'umwe uzatura nk'umusozi twese tuzapfa bavandimwe rero mukomere kandi mwihangane ahubwo nujya ubona abantu bagiye ujye utekereza ngo ngiye nzagenda ryari nzagenda ne urusheho kwitegura uyu mushiki wacu yagize igihe cyo kwitegura uburwayi yagize igihe cyo kwitegura rero utagira amahirwe nk'aye ngo ubone umwanya wo kwitegura waba ugenda mu muhanda rukagutwara da cyangwa ha wicaye rukakujyana ariko wakwibaza ngo naba ngiye nsize nk'uruki imusozi kuba afite kwizera nyuma y'ubuzima turimo hari ubundi buzima tuzabamo tukwiye kubutegura kugira ngo tuzabaho hantu nagira ngo mbere yuko twumva ubuhamya bw'umuvandimwe mushiki wacu yaba ku ruhande rw'abo bakoranye abo basenganye tubanze turirimba indirimbo imwe kugira ngo na bene data bandi barikiri mu nzira be baza n'ubusabo basanzwe basengana barimo mama Sava na Dativa murebe indirimbo ijyanye n'uyu mwanya turimo nyine igitero kimwe gusa kirahagije kugira ngo n'abandi babyeyi bari mu nzu babe baza ubundi dukomeze gahunda yacu karibu mama Sava abizera bazajya kuba muri sinaho tuzakira nta hantu hatagerwa n'umubisha ibibi nta hantu twabihungira naho ijuru niwabo wabize hataba urupfu naho
ijuru ni iwabo wabizera. Amen. arakoze cyane. Ibibi naho twabihungira mu isi naho gerariya komeze mwihangane. Biragoye kubona amagambo umuntu yababwira ku munsi nk'uyu. Reka nakira umwe mu babyeyi babanaga nawe cyane, SP, tugezeho ijambo ry'uyu munsi. Kari we SP. Rero kuvuga nyakwigendera biragoye. Ngewe nyine naramurwaje, twaragendanye ahantu hose kwa muganga, byari bigoye. Rimwe na rimwe nyine tukabura amafaranga, nanjye nkafata kutwo Yihanganire mu gihe atarabasha kubona agategeko kuvuga, ariko pasiteri yajira. Oya ntacyo, reka nkomeze. Ihangane ubanze utuzemo. Ubwo nyine tukagenda. Ihangane gatoya, ihangane ubanze ushire ikiniga. Reka tubanze twumve pasiteri abanza tugezeho imyirondoro. Iby'ibyago nibigira protocol ari igihoro. Amenya nuko bigenda. Awese kuri umuntu ngira ngo hagaze hano mwese muranyumva. Arakoze umukozi w'Imana muvandimwe Rugaba mpaye akakanya. Muri makeya umwirondoro w'umuvandimwe wacu nyakwigendera ngira ngo mbagezeho muri aka kanya uteye utya. Ubundi Nyiragwiza Perpetua yashakanye na Ribakare, yari yarashakanye na Ribakare Epimaki, babyaranye abana 7. Uyu nyakwigendera Perpetua asize abana 3 kuko 4 nabo bari baritahiye nka se ubabyara. Rero abana 3 basigaye harimo abakobwa 2 n'umuhungu 1. Yatubaniye neza kandi yari afite umuryango avukamo. Iby'amashuri yize byo simbijyamo, mwese muramuzi ko yari umubyeyi w'intangarugero kuri uyu musozi wacu wa Nyiragatesi. Rero ubu tukaba ari cyo gikorwa gikomeye kitwicaje ahangaha, ari we twibuka, kandi abo bana be nabo ngira ngo mwahoze mubabona barahari, bari hirya mu gikari. Rero ndagira ngo nsabe abandi gukomera. Pimaki yari umugabo. Ihangane ihangane kuko ubundi umuntu arapfa cyangwa Imana ikamuhamagara agataha, ariko izina rihoraho. Buriya ndetse no mu by'Imana barakubwira ngo mu buzima bwawe uzaharanire kudasebya izina ryawe, kuko nunapfa niryo uzasigarana ryonyine. Rero Perpetua niwe wagiye, ubwo abana barasigara mu miryango. Nkaba ngira ngo muri makeya namwe murahari. Urakoze wagusurana ijambo. Pastor urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Urakoze kubwo kutubwira imyirondoro ya nyakwigendera. Ndagira ngo nakire n'abandi kumuze kugerageza mujye muhina kuko muri benshi. Banze SP nk'umumama babanye, tambuka uhagarare hano tugezeho ubuhamya bwa nyakwigendera, kandi mukomere rwose muhumure. Ukuri kuvuga Perpetua ntabwo ari ibintu byoroshye. Twarabanye mu burwayi bwe bwose, twaragendanye nyine tukajya tugenda tukabura amafaranga,
yo kujya kwa muganga byari ibintu bigoye, nkajya nguza hirya no hino nkagira gute ndirya ndimara, ariko ngira ndamurwaza mana, none dore ndebera ibintu byose nakoze bibaye ipfa busa, birangiye yigendeye. Gusa mana umuhiruko ridashira, yari umuntu mwiza, yari inyangamugayo, yakundaga abantu, nta kindi navuga. Imana imwakire. Niko bigenda. Dativa karibu. Nuhagarariye abamama mwasenganaga. Murakoze. Murakoze, banje kubakomeza n'umuryango wa Perepetua. Perepetua yari dirija wacu muri korari. Twarabanye, itorero ryacu ryaramufashije mu burwayi bwe. Mbega ntabwo byari ibintu byoroshye. Ajya gutaha rero yarampamagaye. Arampamagara ati niwe wambaye hafi, none ni nawe mwingenzi wa korari yacu, niwe munyamasengesho nizeye, ngwino nsengere. Nuko nagiye igitaraganya, nagiye numva ncitse umugongo ariko nkayoberwa ibyari byo. Ndagiye ariko mu ijoro ryabanje nari narose inzozi, reka nzibanyuriremo. Nabonye umuntu wambaye umwenda wera araza iyerekwa ryanjye, yaraje arambwira ati ndaje mbigenze neza, ndaje mbikore, hari icyo ngiye kubakorera, hari ibyo ngiye kubakurira mu nzira. Sinkamenye yuko agiye kwemera ko Perepetua aruhuka. Nuko nagiye igitaraganya rero akimpamagara, ndagenda musanga kwa muganga, asanze ameze nabi koko. Ninjye twari kumwe twenyine, nta wundi muntu wari uhari. Nuko ndatangiye ndamubaza nti se urifuza ko nsengera iki? Ati ntago mbizi, ati ariko rwose ndumva wanyegereza Imana ukangererayo. Nuko ndatangiye nkimwatuza, akimara kwatura ibyaha bye, yewe ntacyo yasize no mu nda y'isi yaratuye. Arangije ku munota wa nyuma biba birarangiye. Ntacyo mfite nongeraho, n'amagambo mfite, gusa yagiye yeshejwe n'abandi babibabwira. Nubwo yari ari wenyine kuri uwo munsi, yagiye yeshejwe. Ntacyo mfite nakongeraho. Murakoze. Abakiranutsi ntabwo bapfa, barasinzira. Imana ishimwe. Ubwo ni ubuhamya buvuga ko umuvandimwe wacu yagiye aheza. Ngira ngo kandi hari Ndimbati. Murakoze. Mu by'ukuri ntabwo byoroshye kuvuga uyu mubyeyi, biragoye cyane. Uyu mubyeyi rero babivuze abandi, yari intangarugero, yari umubyeyi uzi gusabana, yari umubyeyi ugishwa inama. Njye rero ijambo twavuganye bwa nyuma, njye yarambwiye ati ndamutse ntashye, kuko ndumva ndi mu marembera, yabyiyumvagamo.
ati abana banjye, abana banjye, arongera bisubiramo inshuro ya gatatu, abana banjye. Ambwira ijambo rikomeye ku bantu bamwe na bamwe, hari abari hano, hari n'abatari hano, ariko mu bari hano harimo Papa Sava. Yambwiye ati wa mugabo we, ndagutumye kuri mugenzi wawe, ati uzambwirire Papa Sava umutima afite, azawukomeze ku bana banjye, azababe hafi. Arongera arambwira ati uriya mwana wanjye w'umukobwa uzabwira ababyeyi barimo ba Mama Sava bazamube hafi, bazamubanire neza. Yewe aranambwira ati bibaye byiza mu gihe cyo gushyingirwa rwose Papa Sava nabyo arabimbwira ngo mwamubera aho atari mukamushyingirira umwana. Arambwira ati ubuzima buranze, ariko nzi ko nsize imfura. Reka mbabwire, wavuga iby'uyu mubyeyi reka ndekeraho, reka ndekeraho. kugira ngo twumve uwa nyuma bakorana bafi karibu. ariko ma murakoze kumpa uwo mwanya. Mu by'ukuri byinshi bagenzi banjye babivuze. Uyu mubyeyi ntabwo yari asanzwe kuri njye, kuri famiye ye ndetse no ku nshuti ze. Twakoranye igihe kirekire cyane. ku muryango yaradufatiye runini sha. Twanabanaga no mu Kimina, ari inyangamugayo pe, ari inyangamugayo uyu mubyeyi, aguze amafaranga akongera akayishyura, mbese yari inyangamugayo. Ejo bundi arambwira ati Dafi, ndumva umubiri wanjye utorohewe, ati ngiye kwa muganga. Naramugemuriye kuva ku munsi wa mbere, mugemurira mu gitondo saa sita na nimugoroba, kugeza umunsi wa nyuma atabarutse. Imana yo mu ijuru imutuze heza, kandi dufite ibyiringiro ko tuzamusanga aho heza. Murakoze. urupfu ruragapfa. Nihangane. Nariko nicyo muvyeyi yifuza kuvuga. Niko akomeje kuvuga nasize abana sha bata ninga naceceka Perpetua tuvindimi kwa data na mama hababesha ubwo mfatana Perpetua naraje ndamurwaza ibyo bababwira by'abantu binanga byaranyobeye tumara ibyumweri bibiri hajya kunogoka arambwiye ati bantu mfate nk'umuntu tuvukana hamwe ne mama. Perpetua ndamufata. Perpetua murabona kavuye mu mubiri. Muri ibyo by'undi wese twamaranye ibyumweri bibiri byose nta muntu ugeze atugeraho. Uko niko kuri mbabwiye muri imyaka mfite. Amara mugabo atemba ajya mu nda ariko yanjye ndumva binananiye. Perpetua rero ajya gupfa umuntu yambwiye umugabo twende mbati mfata nkomeze mutabana
yarambwiye ati aka kandi kuzakamere Ndimbati mubane na Ndimbati ntabwo nkuzi mureke njye kuruhuka numva nta mbaraga mfite Ndimbati akihuta umwuka nta kindi narenzaho mureke nicare nimba wowe urashobora gusoma cyangwa ufashe ndabona ngo ufashe ndabona amarira ufite n'umubabaro bitatuma ubasha gusoma kugira ngo baravuze ngo tuzarusome ahubwo umenya n'abakuru ndabona uru rwandiko rwanditseho ubutumwa bugenewe Papa Sava ariko handitseho Papa Sava ngenzi kurisoma rwose ubwo yabimbwiye mu kinyarwanda ntabwo handitseho ubutumwa bugeneye Papa Sava kugenda papa kubara bisigaye na perezida nsanga ariwe bita Ndimbati buriya ni ukubera ko dukorana nawe yagerageza aya mabi nese abantu ko ntabazi ko wacu ari mu kinyaka muragira ngo utarutaye uri intwari uru rwandiko rero ni urwo nyir'ubwite yandikiye Papa Sava rurimo gushima no kunenga rusoma uko barwanditse numva twarusoma uko rwakabaye uyarusome none se niba ararumuhaye ngo barusome reka mbanze mbasabe ko dukomera cyane cyane abagabo tugakomeza abana n'ababyeyi baba bafite imitima yoroshye burya niko bigenda burya umugabo nyine uhagarara ahakomeye hanyuma rero uyu mubyeyi yavuze ko afite ubutumwa bwo gushima wa mbere ashima ni Dafi yambaye hafi ambera umuvandimwe ntacyo namuburanye ni ukuri kw'Imana Shani mutuza heza nta kindi navuga undi ashimira ni Teresifori iyo namwiyambazaga kunjyana kwa muganga yarakundaga akanyemerera kandi ntacyo namwishyuraga uwo ni Teresifori hari abanenga nabyo ntabwo twabihisha hari umuvandimwe ngo yahaye porokirasiyo ngo mugurishirize isambu ngo rwose abimenye ko nubwo yari arembye yabimenye ko bamuhaye miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda ngo ariko we yamuhaye miliyoni 1.5 kandi arayamuheza kuko yari yarangije kumenya ko indwara rwatazayikira rwose rero niba turi hano kandi duteraniye aha kuza imbere ahangaha mw'abantu umuntu akivuga meza akitakagiza sibyo kubona umuntu ari nyakwigendera asize abana 3 ukamurya miliyoni 4.5 Siperansiya rwose Esipe niwe wanditse hano ntago mubeshyera ndumva ko kantu umuryango abavandimwe n'inshuti twazagakurikirana tumaze gushyingura sibyo yemwe ni Esipe ntabwo twabura kuvuga ko ari umutindi noneho mu kunenga hariyo Ndimbati ariko Ndimbati we ndabona yashyizeho agatangaro yandika ngo ntacyo yica n'icyo akijije
mu bandi anenga mbabajwe nuko bose bageze imbere yacu. Hariho uwitwa Dative ati yaradutereranye yambereye ikigusha ku buryo nubwo twasenganaga yashatse kunshora mu bapfumu, ariko nagira ngo mubwire ngo mpfuye nemera Yesu nk'umwami n'umukiza. Abanyamuryango ndabagaye, abanyamuryango bengo arabagaye, itorero rye ndarigaye. Imana impera umugisha abaje kumperekeza n'abazanyitira ku bana. Ngubwo ubutumwa bwa nyakwigendera. Icyo nakongeraho rero nshuti bavandimwe, tujye twibuka yuko iyi ari inzira nk'uko umuntu asamwa agakura, ubatizwa akabatizwa, ukomeza agakomezwa, usezerana agasezerana, uwo bidakundiye ntibikunde, ariko tugataha kuko batarabona icyasimbura icyo cyiciro gisoza ubuzima bwa muntu. Ariko muzirikane yuko aho agiye muzajyayo, ntawe uragaruka ngo atubwire uko bimeze. Mbese nshuti yanjye wazagerayo ugasanga ari ushinzwe umudugudu ugiyemo, wazagerayo ugasanga resitora uzajya uriramo niyi, wazagerayo ugasanga ari ushinzwe umutekano cyangwa ari we muganga uhavura. Ijambo ryanjye ryari iryo, ntabicishije iri zuba. Abakoze murakoze, abatarakoze namwe mwarakoze, murakoze. ubuse ntitwagenda nanjye ndumva ntacyo nicariye.